Yani aba manager banjuga nibo bayisobanura. Oya nta bintu byinshi wowe nuyumva urahita wumva ari indirimbo uzakomeza kumva kenshi. Irasohoka mu gitondo? nyuma y'iminsi 3. In fact hano ndi mu rugo. No, kuri YouTube ni direct nta mistake. Ntabwo ayishyira kuri YouTube, arabanza akayishyira kuri platform zindi. Okay. Ikamusaba iminsi 3 and then yamara kujya kuri izo platform akabona kuyisohora kuri YouTube. Okay. Hari iminsi platforms iguha kugira ngo nyine indirimbo ibe yamaze gusa namaze kuba determine kugira ariko audio irarayisohoka. Okay. Nyuma y'iminsi 3 bayitegereze. Ararara ya uploadinze ku mbuga nkoranyambaga, nyuma y'iminsi 3 izaba igeze kuri platform zose. Yitema abanyarwanda rero tuyirebe dore ko bagiye kubaha amafaranga menshi mu Rwanda. Clarisse, thank you. Nyamara ibintu biraza kuryoha nabibonye. Biraza gucamo. Thank you Clarisse. Thank you. Ariko Clarisse ndamuzi. Keza mamagare umuntu witwa Musebeye. Uramuzi. Keza. Musebeye kabuze. Ariko yaguha interview oya ntabwo ayiguha. Usibye ko yitiranwa na madamu wanyitwa Clarisse. Wow. Clarisse nsanze uri mama entrepreneur utibwira umusore. Nanjye niwe naketse ni mama nyine nanjye sinahise mumenye niwe. Keza ngo cyiza cyane twakoranye. Narakibonye ahubwo numvaga ntari kubyibuka niba aragera kuganira. My boss. Ariko mama ntabwo wampa umutima mani. Nka Galaxy bana. Clarisse, my boss, I see you. Thank you Lukini bra. Ese mwaganiriye kuki harya na Clarisse? Twaganiriye bakuzima busanzwe bwanjye bwa famille from onaturutse challenges munahura nazo muri life. Uyu ni umukiro bitwara buhoro reba batanga udutima yanatanga n'intare. Wow. Cyo kibazo cye. Ati ndagukunda kwiga Mico the best Afrobeat musician. Mico the best musician. Ninde uvuze ngo ndagukunda kwiga ngo ni Clarisse? Oya ntabwo ntekereza ko Clarisse yankunda kwiga. I know ninde wagukunda kwigare ko natwe twese tukwanga kwigare. Ona ndakubujije sawa nyine. Clarisse ndakureba. Clarisse ndakureba nka kwibwira mwandaho gatima basi njyewe. Reba nzira iki hariya. Ukiri umukire wanjye. Hano navumbuye